Intege nke kugeza aho isumu ifata isumu ikamfata. Izi ntege nke ndahwereye, ni mumbabarire, zoja kwirega mu ikanisa. Eh? Ni ukuja kwirega. Vuga ngo ame. Ko mwamundeba yewe? Eh? Ni intege nke, ni ukutamenya icyo tugomba gukora. Twebwe dufite Imana, nitwe ab'isi baba barimo bareba bakavuga ngo imbaraga zawe. Iyo dufite ijambo ry'Imana, twariye ijambo ry'Imana, riza rimara ubukana izindi mbaraga zose, tuba turi hejuru y'imbaraga zose. Sema amen, vuga ngo amen. Kristo ngo niwe mbaraga y'Imana, Kristo niwe bwenge bw'Imana. Amase ukagira Kristo muri wowe, ukagira ijambo ry'Imana muri wowe, ari we bwenge bw'Imana, akaba n'imbaraga z'Imana, zikananirwa kukuvura iyo sumu umukecuru yacanze cyangwa umusore runaka yacanze. Yeme, ubwo ni ubwenge bwanyu cyangwa izo ni imbaraga zanyu? Zo tubeshera ukuri reve, zo tubeshera ukuri. Ubabwamo nande? Ninde ukubamo? Ijambo ry'Imana riba muri wowe, ijambo ry'Imana riragwiriye muri wowe, ko rigwijije ubwenge bwo gufata ibitekererezo yose, uretse ibyo baguhaye n'ibiri muri mugenzi wawe. Ifite imbaraga zo gufata ibitekererezo iri muri wowe ikabigomorera Kristo. Haleluya! Kanswe ibizangezemo ifite kubikora ite? Niba ijambo ry'Imana riri muri nge, sema amen. Nk'ubwenge bw'Imana burogora, nk'ubwenge bw'Imana bufata mpiri, nk'ubwenge bw'Imana bubona zose. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Yogenza rite isumu? Niba ijambo ry'Imana Yesu ari imbaraga z'Imana, ni gute imbaraga z'Imana zigutuyemo zitanenetrariza imbaraga z'umwijima? Yesu Imana ituma Mose, vuga ngo amen. Amen. Mose wari wuzuye amategeko y'Imana n'imbaraga z'Imana, vuga ngo amen. Haleluya. Wari wuzuye ijambo riva ku Mana. Imana iramubwira ngo genda kwa Farawo, genda uje kunkurira y'ubwoko bwanje kwa Farawo uje kunkorera. Aramubwira ngo Farawo arakomeye cyane, uzomubwira iki? Amubwira amagambo menshi, aramubwira ngo ugende umubwire ngo ndiho. Sema amen. Ngo arangize aramubwira ngo icyo ufite ni inkoni, genda ujane iyo nkoni. Yaramwigishije, aramubwira ngo nayishyire hasi, ayishyira hasi, ihinduka iki? Inzoka. Inzoka. Ashaka kuyihunga, aramubwira ngo Itore. Reka guhunga, wowe reka guhunga, iyi ni ya nkoni yawe, fata umurizo hariya, aba inkoni yawe. Afata inkoni ngo amare, aragenda kwa Farawo. Sema amen, vuga ngo amen. Ashika arayikoresha, yarayikoresheje. Yarayikoresheje. Cyane. Yayishyize hasi. Ngo amare, abapfumu nabo bagira gute? Nabo bashiraho izabo hasi. Bashyiraho izabo, nazo ziba inzoka. Cyane. Ngo amare bigenda gute? Inzoka n'iyindi nzoka zagenze gute? Yarazimije zose. None mwebwe ni gute inzoka z'abapfumu ziri mu kubakoma, izanyu mwebwe ntizibakome, ntizimukome, ntizikome izacu? Ni gute zitamira izabo? Ni gute isumu yizi gufata iyawe ntimufate? Ni gute isumu y'abapagani izi gufata wowe iyawe ntiyifate? Izo mugira izihe? Ahubwo turi udupfumu dutoya, turi uturozi duto. Aba bakaba abarozi bakuru, ariko turi abakristo. Vuga ngo amen. Bwira mugenzi wawe ngo twinjire mu ihema ry'Imana twakire ijambo rye. Mwakire ijambo ry'Imana, murye ijambo ry'Imana, nizo mbaraga z'Imana kugira ngo twezwe mu mwuka, tuzamuke tube mu kirere Satani atakigera. Pawulo yabwiye Abaroma, arababwira igice cya 16, umurongo wa 20 ndibaza, arababwira ngo Imana nyiri mahoro ibaha amahoro, imenagurire Satani munsi y'ibirenge byayo. Sebebe Imana ni ijambo rye. Imana niturya ijambo ry'Imana rikaba muri twebwe, turagwiza amahoro, maze imenagurire Satani munsi y'ibirenge byacu. Bakirisitu, ikintu twabuze gituma isi itifuza itorero ry'Imana ni ukutarya ijambo ry'Imana. Turi mu kurya kimwe n'abapagani, tugira ibiryo bimwe gusa hamwe nabo. Sema amen. Umwanditsi yaranditse, aravuga ngo mwariye bya byo kurya basogokuruza banyu bariye bagapfa, none nimuze murya ibyo kurya by'ubugingo, murye umutsima uvuye mu ijuru, ni ijambo ry'Imana, kugira ngo mudapfa. Sema amen, vuga ngo amen. Kugira ngo tudapfa nk'abapagani. Nta muntu ushobora gukorera Imana atari mu mbaraga z'ijambo ry'Imana. Amahoro y'Umwami wacu Yesu Kirisito abane namwe. Turabaramukije mu izina rya Yesu. Turashima Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito iduhaye uyu mugoroba mwiza wo kuba hano hantu. Nguko tutabiteguye cyane, ariko kubw'ubushake bw'Imana byakunze, nguko Revera avuye kubivuga, tubonanye muri iki cyumweru gishize, birakunda, biba byiza. Rero turashima Imana yatuboneye uburyo. Imana yo mu ijuru ishimwe. Ikindi kandi, ndashima Imana kuba i Bujumbura kuri none kwanje. Hano narahabaye imyaka myinshi cyane, babaye Bujumbura imyaka myinshi, kuva 2001, 2002 na 3 kugeza 2009. Navuye hano 2009, nabaye hano imyaka myinshi, imyaka 9 nabaye hano, mba no mu ntara. Rero ndashima Imana imboneye uburyo kandi nkahagera. Gusa harahindutse cyane, harahindutse cyane, ariko nari mbafite amatsiko. Ndashima Imana yahangejeje. Imana yo mu ijuru ishimwe, amen. Ndashima Imana kandi kubw'abavandimwe benshi tudaherukana, duherukana ico gihe. Ndashima Imana kubabona. Nagiye menyamwo abantu benshi twabanye hano. Ndashima Imana kubabona, kandi nishimiye kandi kubona abantu bashasha, abo tutabanye hano Bujumbura ariko baje nyuma yacu bakaba bahabaye. Mwebwe itorero ryose rya Philadelphia, uhereye ku mushumba mukuru hamwe n'abandi bashumba bafatanyije, turashimye cyane ku bw'ikaze yanyu no kubonana namwe. Imana yabikoze ihabwe icubahiro, amen. Ndashima Imana kandi kubo twagendanye, bavandimwe tuvukana. Ndashima Imana ku bwa Ndarambirwa, ndashima Imana ku bwa Bisetsa, abo nibo turi kumwe. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwinshi. Ndashima Imana ku muvandimwe w'umushitsi badutumiye hamwe, Evangeliste, ndakwishimiye cyane. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha mwinshi kubw'umurimo w'Imana. Sema amen. Nzokomeza nshime kugeza ku cyumweru, amen, kuko ibinshimisha ni byinshi cyane, ndabibona byinshi. Kubera izo mpamvu nzakomeza amashimwe. Reka rero dusome ijambo ry'Imana, hanyuma tuze kuganira iry'uyu mugoroba. Dusome igitabo. Cy'Abalewi, ibice 11, murongo wa 45. Abalewi ibice 11, murongo wa 45. Abalewi igice cya 11, murongo wa 45. Yego. Haravuga ngo: "Kuko n'Uwiteka wabakuriye mu gihugu cya Egiputa kuba Imana yanyu, aba ari cyo gituma muba abera, kuko ndi uwera." Amen. Amen. Akoze cyane. Twongere dusome mu Bakorinto ba kabiri, ibice 6. Urwandiko Pawulo yandikiye Abikorinto rwa kabiri, ibice 6, duhere ku murongo wa 4, wa 3 ugeze ku 10. 3 gushika ku 10. Rwandiko rwa kabiri rw'Abikorinto 6, 3 kugeza ku 10. Yego. Bibiliya yavuze ngo ntitugire igisitaza dushira mu nzira y'umuntu wese, kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo, ahubwo ku kintu cyose twihe agaciro nk'abakozi b'Imana bagabura ibyayo, twihangana cyane Twihangana mu makuba, mu makuba. mu mibabaro, mu byago, mu biboko, mu mazu y'imbohe, mu midugararo, no mu mihati, tuba amaso, twirirwa ubusa, dufite umutima uboneye, dufite ubwenge, tutarambirwa, tugira neza, dufite umwuka wera, dufite n'urukundo rutaryarya, tuvuga ijambo ry'ukuri, dufite imbaraga z'Imana, kandi dufite intwaro zo gukiranuka z'uburyo n'iry'ubumoso. Z'iburyo n'iz'ubumoso. Mu cyubahiro no mu buhemu, mu mugayo no mu ishimwe, dutekerezwa ko turi abashukanyi, ariko turi ab'ukuri. Dutekerezwa ko turi abatamenyekana, nyamara turi ibirangirire, dusa Giye gupfa. n'abagiye gupfa, ariko dore turi bazima, dusa n'abahanwa, ariko ntitwicwa, dusa n'abababara, ariko twishima iteka, dusa n'abakene, nyamara dutungishe benshi, dusa n'abatagira icyo bafite, nyamara dufite byose. Amen. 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 Arakoze cyane. Imana imuhe umugisha. Reka ndangirize muri iri Petero wa mbere, igice cya 1, murongo wa 15. Wa mbere, igice cya 1, murongo wa 15. 15. Bibiliya yavuze ngo ahubwo nk'uko wahamagaye ari uwera, aba ariko namwe muba bera. Hera kuri 14, 14 tafadhali. 14 na 15, yego, na 16. Soma umurongo wa 14. Mube nk'abana. Mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera mukiri injiji, ahubwo nk'uko uwabahamagaye ari uwera, aba ariko namwe muba bera mu ngeso zanyu zose. Amen. Amen. Imana ibaha umugisha mwinshi. Amen. Nk'uko byanditswe ngo mube abera kuko ndi uwera. Mwakira ijambo ry'Imana. Turishimira Imana. Amen. Naje kubaramutsa kugira ngo dukomezanye. Ndaramutsa abera. Sindi muri crusade ni sindi mu ivugabutumwa ryo ku mihanda cyangwa ry'umuryango ku muryango, iryo twita iwacu door to door mu Cyongereza. Naje kuramutsa abera. Sema amen, sema amen. Haleluya. Kandi inyigisho z'ababa mu ikanisa ry'abakristo n'inyigisho z'abapagani burya ntiziba zisa. Ntizisa. Sema amen. Inyigisho z'abataremera Umwami Yesu gusa birabafasha. Abari muno b'abapagani ntabwo tubaheje, turabiyegereje. Muraza kumva uko abera babayeho ubuzima bw'abakristo. Sema amen. Ariko cyane cyane ubutumwa mfite nubwo gukomezanya muri Kristo Yesu kabera. Sema amen. Naje kuramutsa abavandimwe muri Kristo turi kumwe mu murimo w'Imana, nabo ndimo ntegura, nabo ndimo nkumbuza kuzabana nabo mu bwami bwo mu ijuru. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Ubutumwa bw'abakristo nubwo ni ugukomezanya tugakora umurimo w'Imana no kwitegura kuzaba mu bwami bwo mu ijuru, tukazimana na Data ingoma y'iteka ryose. Sema amen. Amen. Rero ayo niyo makuru mfite, niyo nashyizwe ku mutima, nuramutsamwa abavandimwe muri Kristo Yesu. Hano rero muri Philadelphia twaje kuramukanya iminsi 3, nibyo turizoba turimo tuvuga. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Iki cyanditswe rero cyangwa ibi byanditswe dusomye nabibumbiye mu ijambo rimwe, amen, rivuga ndashima Imana ku muhagarikizi. Ni ngaho twari mu mwuka umwe. Ijambo yahagarikiyemo cyangwa yafungujemo amateraniro rigendanye cyane n'ibyo mfite byo kuramutsa abera cyangwa urukumbuzi mfitiye amatorero cyangwa abera. Sema amen. Vuga ngo amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Ijambo mfite ndimo numva mu mutima wanjye nsangira na bene Data niryo kuvuga ngo: ese ni bande bakwiye kuba mu ikanisa? Ni bande bakwiye kuvuga ijambo ry'Imana? Ni bande bakwiye gukorera Imana? Ni bande biteguye kuba mu bwami bwo mu ijuru? Ni bande bategereje Kirisito? Abo bantu bamera bate? Basa bate? Sema amen. Vuga ngo amen. Haleluya. Iyo umuntu yavuye mu byaha, iyo umuntu yimutse yavuye mu isi y'umwijima, iyo umuntu atakiri mu itegeko ry'icyaha na kamere, abaho ate? Amera ate? Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Haleluya. Hari ubuzima bw'abantu bakijijwe, hari ubuzima bw'abantu bihanye, hari imibereho yabo, hari n'icyo barangaje, icyo baprojeta, aho baprojeta, hari intego yabo. Sema amen. Vuga ngo amen. Kuza mu ikanisa si ukuza gusa ngo ubwo ari ninga cyangwa ariho abashyitsi. Oya, oya. Vuga ngo amen. Amen. Kuza mu ikanisa bifite intego, amen. Ni ugukorera Imana, amen. Vuga ngo amen. Amen. Kuba pasiteri ni ukuba umukozi ukorera Imana. Kuba umuyumbe ni ukuba umukozi ukorera Imana. Kuba umukorari ni ukuba umukorari uri umuntu ukorera Imana. Kuba umukristo utagiye mu ijuru, udapfuye, ubwo nta kindi, ni ugukorera Imana. Abakorera Imana baba bameze bate? Sema amen. Vuga ngo amen. Nayo niyo makuru tuzoganira nawe. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, gukizwa si ukuguma mu ino. Bwira mugenzi wawe ngo si ukuguma ino. Sema amen. Iyo dukijijwe, iyo twamenye Imana, tuba twimutse. Amen. Vuga ngo amen. Tuba twimutse tugiye ahandi. Muri umwanditsi niko yanditse ngo dufite iwacu ni mu ijuru. Sema amen. Iwacu ni mu ijuru, niyo dutegereje Umukiza ko azava. Iyo umuntu akirirwe rero, aba ari mu nzira yo gutaha, aba ategereje gutaha, aba arindiriye ifirimbi, aba arindiriye ngo bakingure yinjire iwabo. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Abakristo uko batuye ko baragenda. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Ko baragenda, baratashye. Abo bantu rero nibo nshaka kugira ngo turamukanye, mbabwire uburyo bakorera Imana, tuvugane uburyo bwo gukorera Imana, tuvugane uburyo bwo gutaha n'ayo makuru. Sema amen. Ubundi nizo nyigisho z'abera, z'abakristo, ntihabe iyindi, habe n'imwe. Pawulo niko yavuze ngo Imana ntibikunda ngo tuzosa dushireho urufatiro rwa kabiri. Ubundi urufatiro rwa kabiri si urw'abakristo rwo kwihana imirimo ipfuye. Oya. N'iby'imibatsi, ibyo ngibyo si ibyacu. Ibyo ni iby'abahanze, ariko abakijijwe, Imana ibikunze tuza tubisubiramo, kuko ni naho twavuye, tuba twatwibuka iyo Imana yadukuye. Ariko inyigisho z'abakristo, sema amen, nizo kunonosora gukorera Imana, nizo kunoza umurimo w'Imana, sema amen, no kwitegura kwimana na Data ingoma y'iteka ryose. Amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Kuba tayari ko kwakira Kristo, kuba tayari kwitaba. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Tugwirije abakristu batinye urupfu bitabaho. Dufite abakristu batinya urupfu bene ibi bitari ibyo kuvugwa. Bahwereye n'ubwo. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Impamvu batinya urupfu nuko bataza babwibwa iwabo. Twaheze mu nyigisho z'abapagani kandi tutarimo abapagani, bituma abantu batamenya iwabo. Ariko njyewe izo mpamvu nanigisha, sindi muri crusade. Crusade iwacu tugira inyigisho zo kubwiriza abapagani hanze i Nairobi. Ese sinabibwiye? Nza nibagirwa kwivuga, ariko ndagira ngo bababwiye. Je nitwa Nteziryayo, mvuye i Nairobi muri Kenya, niyo ntuye, niyo nkorera umurimo w'Imana. Nari mvuze iwacu dufite inyigisho twebwe tubwiriza hanze. Turasohoka tukajya hanze, tukabwira abapagani, tukabinjiza, tukagenda tunabareba ku miryango iwabo aho batuye. Tugenda umuryango ku muryango. Ariko iyo ubu nyine ikindimwo, ubu nyine mfite ubutumwa bw'abera gusumba ubw'abapagani hanze. Uku kwezi kose nuko kuramukanya, nzavanije kuramukanya i Bugande, nuko mbone gutaha. Sema amen. Kugira ngo ndamutse abera gusa, abera bonye. Ariko Abanyamurenge baca umugani ngo uzubwira ngo ikiraga cyawe inyenge y'undi kumvira. Abapagani bumvireho bakizwa, ntacyo bitwaye. Sema amen. Amen. Ariko abo ngendereye ni abera. Sema amen. Dusomye Bibiliya itubwira hejuru y'abakozi b'Imana, yaba Imana yahamagara, Imana ihamagara, Imana ikiza, yakirije abantu ibahamagariye ikintu kimwe cyitwa kwera. Sema amen. Imana yatumiriye abantu, yakuye abantu mu mwijima, yakuye abantu mu byaha, ibazanye ku kintu kimwe cyitwa kwera, ngo abantu bezwe, abantu bere, abantu batungane, abantu bave mu byaha. Abantu bave mu mugayo, abantu bave mu mikanyari, abantu bave mu bibi, abantu bakugweho umugayo, bakugweho ibyaha, bahinduka bera. Sema amen. Ngo kubera ko uduhamagaye arera. Sema amen. Amen. Udushaka, uwo twifuza arera. Sema amen. Amen. Abamwegera bose, abamusanga bose bakwiye kwezwa. Sema amen. Vuga ngo amen. Amen. Bakwiye kuba bera kugira ngo bahagarare ku musozi wera. Mwene data yabivuze. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Bahagarare ku musozi wera, binjire mu ihema ry'Imana, binjire mu ikanisa, binjire muri Filadelfiya, babashe gukora umurimo w'Imana nuko baba bera. Bwana asifiwe sana. Amen. Naje kubwira abera, naje kubwira abakristo, naje kubwira abari mu nzu y'Imana ngo murebe ko mwera. Sema amen. Amen. Musuzume kwera kwa. Ntawubasha gukorera Imana, ntawemerewe kwinjira mu ihema ry'Imana atera. Kwinjira, pana gutera ikorasi, pana kuririmba, kwinjira, apana kwicara. Vuga ngo amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Abasanga Imana, abahamagagwa kuza ku Mana, ikintu cya mbere icyo Imana idushakaho nk'abakirisitu bagiye kwikorera, bagiye kuvuga ibyayo, bagiye kuyihereza, babaye abahereza, ngo babe bera, kwera. Sema amen. Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Twere ngo mu ngeso zacu, twere mu mirimo yacu, twere mu mwuka, twere mu bugingo, twere mu mubiri. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Kwera mu mwuka, kwera mu bugingo, kwera mu mubiri, kugira ngo tubashe kwemererwa kuba mu ihema ryayo. Kandi mu ihema ryayo nta kindi kibamo: harimo kuririmba, harimo gusenga, harimo gusirimba, harimo kubwiriza, harimo gutanga amaturo, harimo kwicara kabera tukagubwa neza. Minisiteri yose yo mu nzu y'Imana ntawe twemerewe gukoraho tutera. Sema amen. Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Birizi tubwira ubwoko bwa Isiraheli buri muri Egiputa cyangwa buvayo n'akabarore kacu ko kugira ngo turebereho urugendo rwacu. Sema amen. Niko Pawulo yavuze, aravuga ngo abakera bose ni akabarore kacu kugira ngo turebereho uko tubasha gukora umurimo w'Imana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mbere y'uko bajaga gutamba ibitambo, habonekaga utambira ihema ry'Imana cyangwa ihema. Imana yari yarababwiye ngo bashinge ihema hagati y'Abanyisiraheli. Ryari rifite ibice bitatu. Sema amen. Ibice bitatu. Ibyo bice bitatu, hari hariho hanze n'ibaraza hanze, hakabaho ahera, hakabaho n'ahera. Ahera. Ahera, ahera. Sema amen. Ibyo bice bitatu ni ukuvuga ngo aho batambiraga ibitambo hari ahera, ahera, ariko ahandi hose hari aho kwiyeza. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Aho twashaka gukorera umurimo w'Imana, aho umutambyi yageraga aba akabasha kubonana n'Imana, akabasha gusavingira Imana, akabasha gutura imitwaro y'Abanyisiraheli, akabasha gukurayo amakuru y'Imana, Imana ishaka ku bantu, nahera, ahera. Sema amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Bibiliya rero itubwira ko kugira ngo dusavingire Imana, kugira ngo dukorere Imana, nuko twezwa. Twezwa mu mwuka, twezwa mu bugingo, twezwa mu mubiri. Byanditse mu gutegeka kwa mu Abatesalonike ba mbere, igice cya 5, umurongo wa 25 na gatatu, ndibaza 23. Bibiliya iravuga ngo twezwe mu mwuka, ngo tutabonekaho umugayo mu mwuka, ngo no mu bugingo no mu mubiri. Sema amen, vuga ngo amen. Icyo umukirisitu abereyeho mu nzu y'Imana, vuga ngo amen. Icyo umukirisitu abereyeho mucyo uri cyo mu nzu y'Imana, uko witwa, umuririmbyi kugeza ku mushumba, nta kindi, ni ugusuzuma kwera. Amen. Ni ugusuzuma kwera mu mwuka, ukareba ko wera, mu bugingo ukareba ko wera, mu mubiri ukareba ko wera, ukareba ko utabonekaho umugayo. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Haleluya. Hari ibiza bitera umugayo. Naje gusanga muri Bibiliya bituma umuntu abonekaho umugayo, cyangwa umuntu akaboneka atera, adatunganye imbere y'Imana. Kandi ibyo ngibyo nibyo byatumye umurimo w'Imana utanoga, twaririmba ntiyagira igikoreka, twasenga ntitugire ibihinduka. Sema amen. Tugakoresha imbaraga nyinshi ariko tukagira umusaruro muke. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Igituma amatorero yacu ubu, igituma abakirisitu ubu bafite umusaruro muke, ubu nyine abakirisitu nibo bake cyane ku bapagani, turi bake biteye ubwoba. Sema amen. Kubera iki turi bake? N'abari muri twebwe ntibaza bifuza iby'Imana, baza bifuza ibyo hanze. Inyogosho tugira ni izo hanze, imyenda tugira ni iy'abapagani yo hanze. Uza usanga akenshi mwebwe hano ko ndabona bakicyambara neza, kiri iwacu baza bambara, ukaza wibaza ngo ese aba barateze cyangwa bari kuri stage, bari kuri podium, bagira ngo none bari hanze kandi bari kuri podium. Kuri podium ufite abaririmbyi benshi bambara kaza maraya. Maraya wese aho ava akagera yambara nabi, cyo kiza kimumenyekanisha. Imyambaro y'indaya n'umwambaro w'umuntu utari indaya ntibahuye, baza bambara kimwe. Indaya yose igerageza uburyo bwose yambara nabi. Nta ndaya ishobora kwambara umwenda umupfutse, ntiyoba ikibaye indaya. Kugira ngo yimenyekanishe, yitamburishe mbere utamubajije, itaguhaye igitamburisho cyangombwa, nuko yambara nabi. Kandi nawe urama wibwira ngo iyi ni indaya. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Uko niko kuri, uko niko bizazimera. Noneho rero icyatubujije tukaba abantu bambara imyenda y'indaya, bifuza imyenda y'indaya, nta kindi cyatumye itorero risaba ibyo hanze, ni uko ibyabo batabibwiranye, baretse kubwirana uko bagomba kuba bameze mu nzu y'Imana. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Tibasi kurushaho kumvikanisha uko tugomba kumera tugiye mu ihema, uko tugomba kumera mu ihema, uko tugomba kumera mu bukorari, uko tugomba kumera mu kiyumbi, uko tugomba kumera mu gishumba, uko tugomba kumera imbere y'Imana. Sema amen. Vuga ngo amen. Amen. Iyo tuza kubimenya tukabyakira, tuba dufite umusaruro mwinshi. Amen. Amen. Uko abera bagomba kumera mu nzu y'Imana, uko bagomba kumera mu bukirisitu, uko bagomba kumera mu gukorera Imana, abiteguye gukorera Imana. Turashaka gukorera Imana twese. Nibaza sinzi ko hoboneka umuntu muri ino Central Africa, muri bino biyaga bigari. Wobwira ngo tukorere, urashaka gukorera Imana, ngo akubwire ngo ndashaka gukorera Imana, sinzi ko biboneka. Bose bavuga ngo barayizi, barayikunda, yoyikorera. Akorera Imana ate? Ngiki cyananira. Sema amen. Ngiki cyabera batazi. Tugomba gukorera Imana dute? Tugomba gukorera Imana twera, dusuzuma. Bibiliya iravuga ngo imyambaro yabo niyo kwera. Sema amen. Amen. Imyambaro yabo niyo kwera. N'abantu nk'uko dusuzuma umwenda tugiye kuja gusenga, ndabizi mwese mwagiye kuza gusenga, musuzuma umwenda, murebe amahuzu, impuzu, murebe ukuntu zisa neza, ukavuga ngo iyi ngiyi noja gusenga. Sema amen. Amen. Ariko iyo bagiye gukorera Imana, ntibaza bareba uyu mwenda, baza bareba umwuka, bakareba ubugingo, bakareba umubiri. Sema amen. Vuga ngo amen. Amen. Kuko abakorera Imana bose basabwa kwera. Ntawe ushobora gukora umurimo w'Imana utera. Bibiliya iravuga ngo nuja gutanga ituro, ubu mwapfunduye ibiseke hano ngo dutange amaturo, turatanze twese. Ariko rero Imana kuno gusavingira Imana, niba tugiye gusavingira Imana, aravuga ngo uzobanze utekereze, usubire inyuma, ngo umenye ko ntawe mufitanye ikibazo, umenye ko utigeze kuba igisitaza imbere y'undi. Sema amen. Niyo Pawulo yavuze ngo ntimukagire igisitaza mushira imbere y'umuntu uwo ari we wese. Sema amen. Ngo kugira ngo umurimo wanyu utagawa, ngo mwihe agaciro k'abakozi b'Imana bagabura ibyayo. Sema amen. Vuga ngo amen. Bibiliya iravuga ngo nuwibuka ko ufite uwo mwavuganye nabi, ukibuka ko ufite uwo mutahujije neza, ngo uzorambike ituro ryawe iruhande, ngo ubanze usubire inyuma uje kubonana nawe, kuko uyu murimo tuzi ukora abantu batejejwe. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Kugira ngo umurimo wawe utaza kuboneka utuzuye, utemewe. Bibiliya iravuga ngo nuja gutamba igitambo icyo ari cyo cyose, kuririmba ni ugutambira Imana, gusenga ni ugutambira Imana, kwinjira mu ikanisa ni ugutambira Imana. Ngo nuja gutamba, ngo uzisuzume urebe ko igitambo ugiye gutamba utahava kitemewe. Ariko kera Imana ishimwe yaduhaye Yesu Kristo. Abandi bo mbere kera, igihe cy'aba Abeli n'aba Kayini, wakaza uja gutambuka muvayo umenye ko igitambo cyawe cyemewe cyangwa kitemewe. Ukamutaha uzi ngo wowe bakwanze. Ukubu nyine twavaga muno uzi wowe ko Imana itigeze ikwemera mu materaniro. Kweli. Sema amen. Hallelujah. Mfite ubwoba, mfite umubabaro mwinshi y'ukuntu twakoresheje imbaraga nyinshi mu nzu y'Imana, n'ukuntu twinjiye turi benshi ariko tukazahava imirimo yacu itemewe, ibitambo byacu bitemewe. Sema amen. Vuga ngo amen. Kubera iki? Kubera ko washizemo umugayo, harimo umugayo, ntiwisuzumye, ntiwarebye ko wera, ntiwarebye ko utariho umugayo, ntiwasuzumye umwuka ufite. Sema amen. Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Ntiwasuzumye ikigutera gusenga. Paulo arandika. Sema amen. Arababwira ngo mube abera mu mwuka, mube mutunganye mu mwuka, mutariho umugayo. Ni gute kwera mu mwuka ni? Sema amen. Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Ni gute umuntu yera mu mwuka? Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Nakoresha umwanya mutoya, nze gusoza. Kwera mu mwuka, Bibiliya ivuga, cyangwa Paulo yari yandikiye Abatesalonike, Yarababwiye ngo kwera mu mwuka ni ukugira ijambo ry'Imana, kurya ijambo ry'Imana. Dufite abakirisitu bakijijwe by'ukuri, barihanye ibyaha, ariko ni abanyentege nke, ni abantu bafite imbaraga nke mu mwuka kubera kutarya ijambo ry'Imana, kutarya ijambo ry'Imana. Niho Yesu yakaza ababwira ngo: "Je ndi umutsima w'ubugingo." Sema amen. Amen. Munsi wanje muze kurya. Akavuga ngo: "Je ndi amazi y'ubugingo, ufite inyota nazanywe." Sema amen. Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Yesu si amazi aya ngaya so tunywa yo kuyibomba. Yesu si umukate nk'uyu nguyu uba mu iduka. Yesu ni ijambo. Ijambo ry'Imana ni umutsima uhesha umuntu kwera, kwezwa. Sema amen. Yohana 15 umurongo wa 3. Amen. Amen. Uravuga ngo tumaze guhabwa iryo jambo, tumaze kwezwa n'iryo jambo. Vuga ngo amen. Tumaze kwezwa n'ijambo ry'Imana, nibwo twabaye muri we, nawe aba muri twe. Sema amen. Hallelujah. Iyo umaze kwezwa n'ijambo ry'Imana, iyo ijambo ry'Imana ribaye mu mwuka, ribaye mu mutima wawe, ribaye muri wowe, Bwana asifiwe, rikweza mu mitekerereze, rikweza mu mivugire, rikweza mu buzima, uba mu buzima bwejejwe. Sema amen. Amen. Iyo tuvuga umwuka, benshi batekereza kuvuga ruga, abandi batekerezwa ko ari ukwerekwa, abandi bagatekereza ko ari uguhanura. Oya, mu mwuka ni atmosphère y'ubumana. Sema amen. Iki kirere cya Bujumbura gitandukanye n'ikirere cya Nairobi. Ubu nyine twebwe tuba twambaye ibikoti bishushe kubera umwuka wa, kubera ikirere cyaho, atmosphère yaho irakonje cyane. Sema amen. Iyo twariye ijambo ry'Imana, iyo twanyoye ijambo ry'Imana, iyo riri muri twebwe, iyo ryuzuye muri twe, ryeza umwuka wacu, ryeza ikirere cyacu. Mbese si ikibazo? Hallelujah. Vuga ngo amen. Ryeza ikirere cyacu, tuba mu kirere cyemerewe gukorera Imana, gikingutse, kibohotse gukorera Imana, kandi icyo dukoze kikemerwa mu ijuru no mu isi. Sema amen. Iyo cyemewe mu ijuru no mu isi, duhabwa umusaruro mwinshi. Sinzi ko mwamunyumva. Sema amen. Ni uko muza mwumva ijambo ry'Imana ino ko murumva yeme. Cyane. Asifiwe Mwokozi. Amen. Ahimidiwe Bwana w'amabwana. Hallelujah. Kandi iyo abantu bataramenyera umuntu, wenda ejo n'ejo bundi tuzaba twamenyeranye. Amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Kwezwa mu mwuka ni ukugira imitekerereze ihindutse, ijijutse, ikijijwe, yejejwe, itariho umugayo, itinya umugayo, gukora ikintu mu mwuka cy'umugayo. Sema amen. Sema amen. Ikatuzanira ikirere cyo mu ijuru. Ubundi umuntu iyo aje kubana n'Imana, ava mu kirere cy'isi n'icy'abantu, akinjira mu kirere cyayo. Sinzi ko mwamunyumva. Sema amen. Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Subira ngo amen. Yesu aza mu isi aje gushaka abantu, yikije ibirenge ku butaka. Yabaye ino mu isi hasi, ariko igihe cyo kubana nayo, sema amen, ntabwo ari ku butaka. Pana Imana ntituzo tubana nayo. Abakijijwe bose barazamuka bakayisanga. Bwana asifiwe. Bazamuka umusozi, bazamuka isi, bazamuka umubiri, bakawuvamo, bakaja mu kirere cy'Imana, cy'ubumana, kitakiri icy'umubiri, kitakiri icy'isi. Icyo kirere ni ijambo ry'Imana. Haleluya, vuga ngo amen. Iyo umuntu akorera imirimo y'Imana ayikoreshejwe n'ijambo ry'Imana, uwo ntaba ari muri atmosphère y'isi ya Bujumbura, ntaba ari muri atmosphère y'umubiri, aba ari muri atmosphère y'ubumana, kuko aho Imana iri, ikirere cy'ubumana ni ijambo ry'Imana. Amen. Vuga ngo amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Kugira ngo umuntu abe yeshejwe, abe atunganye, nuko ijambo rya mbere abasha kugira ijambo ry'Imana. Tugira umwanya mutoya w'ijambo ry'Imana. Dufite ibyatumugaje byinshi. Abera bamaze kugera mu nzu y'Imana, nicyo gituma tutagifite n'abandi binjira badusanga, kuko abari hanze n'abari hano barasa. Igituma basa nge kugeza aho isumu ifata isumu ikamfata. Izi ntege nke ndahwereye, ni mumbabarire, zoja kwirega mu ikanisa. Eh? Ni ukuja kwirega. Vuga ngo amen. Ko mwamundeba yo? Eh? Ni intege nke, ni ukutamenya icyo tugomba gukora. Twebwe dufite Imana, nitwe ab'isi baba barimo bareba bakavuga ngo imbaraga zawe. Iyo dufite ijambo ry'Imana, twariye ijambo ry'Imana, riza rimara ubukana izindi mbaraga zose. Tuba turi hejuru y'imbaraga zose. Sema amen. Vuga ngo amen. Kirisito ngo niwe mbaraga y'Imana, Kirisito niwe bwenge bw'Imana. Amaze ukagira Kirisitu muri wowe, ukagira ijambo ry'Imana muri wowe, ari we bwenge bw'Imana, akaba n'imbaraga z'Imana, zikananirwa kukuvura iyo sumu umukecuru yacanze cyangwa umusore runaka yacanze. Yeme, ubwo ni ubwenge bwanyu cyangwa izo ni imbaraga zanyu? Zo tubeshera ukuri, reve, zo tubeshera ukuri. Ubabwamo nande? Ninde ukubamo? Ijambo ry'Imana riba muri wowe, ijambo ry'Imana riragwiriye muri wowe, ko rigwijije ubwenge bwo gufata ibitekererezo yose, uretse ibyo baguhaye n'ibiri muri mugenzi wawe. Ifite imbaraga zo gufata ibitekererezo iri muri wowe, ikabigomorera Kirisito. Haleluya! Kanswe ibizangezemo, izangezemo ifite kubikora iki? Niba ijambo ry'Imana riri muri njye, sema amen. Nk'ubwenge bw'Imana burogora, nk'ubwenge bw'Imana bufata mpiri, nk'ubwenge bw'Imana bubona zose. Hallelujah. Sema amen. Hallelujah. Yogenza rite isumu? Niba ijambo ry'Imana Yesu ari imbaraga z'Imana, ni gute imbaraga z'Imana zigutuyemo zitanenetariza imbaraga z'umwijima? Yesu, Imana ituma Mose, vuga ngo amen. Amen. Mose wari wuzuye amategeko y'Imana n'imbaraga z'Imana, vuga ngo amen. Hallelujah. Wari wuzuye ijambo riva ku Mana. Imana iramubwira ngo genda kwa Farawo, genda uje kunkurira y'ubwoko bwanje kwa Farawo, uje kunkorera. Aramubwira ngo Farawo arakomeye cyane, nzomubwira iki? Amubwira amagambo menshi, aramubwira ngo ugende umubwire ngo ndiho. Sema amen. Ngo arangize aramubwira ngo icyo ufite ni inkoni, genda ujane iyo nkoni. Yaramwigishije, aramubwira ngo nayishyire hasi, ayishyira hasi, ihinduka iki? Inzoka. Inzoka. Ashaka kuyihunga, aramubwira ngo Itore. Reka guhunga, wowe reka guhunga, iyi ni ya nkoni yawe, fata umurizo hariya, aba inkoni yawe. Afata inkoni, ngo amara aragenda kwa Farawo. Sema amen, vuga ngo amen. Ashika arayikoresha, yarayikoresheje. Yarayikoresheje. Cyane. Yayishyize hasi. Ngo amare abapfumu nabo bagira gute? Nabo bashiraho izabo hasi. Bashyiraho izabo, nazo ziba inzoka. Cyane. Ngo amare bigenda gute? Inzoka n'iyindi nzoka zagenze gute? Yarazimije zose. None mwebwe ni gute inzoka z'abapfumu ziri mu kubakoma, izanyu mwebwe ntizibakome, ntizimukome, ntizikome izacu? Ni gute zitamira izabo? Ni gute isumu yizi gufata iyawe ntimufate? Ni gute isumu y'abapagani izi gufata wowe, iyawe tiyifate? Izo mugira izihe? Ahubwo turi udupfumu dutoya, turi uturozi duto. Aba bakaba abarozi bakuru, ariko turi abakristo. Vuga ngo amen. Bwira mugenzi wawe ngo twinjire mu ihema ry'Imana, twakire ijambo rye. Mwakire ijambo ry'Imana, murye ijambo ry'Imana n'izo mbaraga z'Imana, kugira ngo twezwe mu mwuka, tuzamuke tube mu kirere Satani atakigera. Pawulo yabwiye Abaroma, arababwira igice cya 16 umurongo wa 20 ndibaza, arababwira ngo Imana nyiri mahoro ibaha amahoro, imenagurire Satani munsi y'ibirenge byayo. Sebebe Imana ni ijambo rye. Imana niturya ijambo ry'Imana rikaba muri twebwe, turagwiza amahoro, maze imenagurire Satani munsi y'ibirenge byacu. Bakirisitu, ikintu twabuze gituma isi itifuza itorero ry'Imana ni ukutarya ijambo ry'Imana. Turi mu kurya kimwe n'abapagani, tugira ibiryo bimwe gusa hamwe nabo. Sema amen. Umwanditsi yaranditse aravuga ngo mwariye bya byo kurya basogokuruza banyu bariye bagapfa, none nimuze murye ibyo kurya by'ubugingo, murye umutsima uvuye mu ijuru, ni ijambo ry'Imana, kugira ngo mudapfa. Sema amen, vuga ngo amen. Kugira ngo tudapfa nk'abapagani. Nta muntu ushobora gukorera Imana atari mu mbaraga z'ijambo ry'Imana. Nta muntu gukorera Imana, ubundi ni ukugaragaza Imana. Muzamubwira ngo gukorera Imana ni iki? Si ibi ngibi tuba dukora. Gukorera Imana ni ukugaragara, Imana ikagaragara muri wowe. Niko kuyikorera, ni nako kuyubahisha, niko kuyihesha icyubahiro. Tishaka wowe ngo ugaragare, hagaragara Imana muri wowe. Imana izagaragara ite muri wowe? Imana izagaragara muri wowe mu gihe wowe washize hakazaboneka ijambo ry'Imana. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amina. Amagambo yacu ntashobora kugaragaza Imana, ariko ijambo ryayo rirayihisha. Vuga ngo amen, subira ngo amen. Indirimbo zacu, amajwi yacu tazahishura Imana, tazerekana Imana, ariko amajwi yacu yuzuyemo ijambo ry'Imana. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Ijambo ry'Imana niryo rizarihishura Imana. Ijambo ry'Imana niyo Mana. Bwana asifiwe sana. Niyo Kristo muri twebwe. Kugira ngo rero tubashe gukorera Imana, dukorere Imana, Imana yakire umurimo wose dukoze, tuba abashumba, Imana yakire ubushumba bwacu, yakire ubwungeri bwacu, ni igihe twuzuye ijambo ry'Imana. Sema amen, vuga ngo amen, subira ngo amen. Twebwe abakristu n'abapagani twese tukigenda tuvuga ngo dukeneye ifishi. Muzifishe mwebwe ino si ubwo muza mubivuga? Amaherekezo. Amaherekezo, ikiyo. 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 Ngo mba ngundebera, ngo ndebera, ndebera n'umupaga. Twebwe twagize inzu y'Imana nk'abapfumu, kuraguza. Icyo cyose ni ukutagira ijambo ry'Imana. Sema amen. Haleluya. Vuga ngo amen. Amen. Ngibyo ibintu byamugaje abakristo twagezemo. Satani aratubwira ngo guma mu ikanisa ariko ntusome ijambo ry'Imana, guma mu ikanisa ariko turya ijambo ry'Imana. Benshi bararirimba, bamara bagataha, baje kumva ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana bavuga ngo umuvugabutumwa, bakaba barasohotse. Bagira gutya ngo umuvugabutumwa yatinze, yatinze, ngo naveho, naveho, ngo banze bazane ngo ikiyo, maze abayumbe bahudumiye, dufate ibiheko. Muzigaye batangiriye gufata ibiheko. Byarashize, byarashize, ntibizoshira kugeza Yesu agarutse. Roja. Halo, yeme mufite umushitsi bene uwo. Vuga ngo amen. Ibiheko ntibizoshira, inga zitarashira, ni amagufwa n'ibihuzu byashaje n'inyama z'abantu n'iz'inka n'iz'ihene. Ibyo bizoshira hano mu isi? Ndabajije, bizoshira? Imisatsi, ibintu byo kuduhuza, byo kutugira abana, ababebe, tuzohora mu babebe. Yesu Kirisito yafashe ibiheko? Ndabajije, Yesu Kirisito yafashe ibiheko? Yafashe ibiheko? Intumwa zafashe ibiheko? Itorero rya Kirisito rive mu bwana, ryakire gukura, kuba hejuru ya mambo yote, kuwa juu ya mambo yote. Twakire kwizera guhagarara hejuru y'ubuzima bwose. Sema amen. Vuga ngo amen. Subira ngo amen. Haleluya. Tukaza uja kubaza amakuru yawe, uzuyabaza, uzuyabariza iki? Uba mu mwijima kubera iki? Iyo ugiye mu muco, aho umuntu atabona ibyiwe, si mu mwijima? Si mu mwijima? Ndabajije, si mu mwijima aho atabona? Bibiri iravuga ngo nije muco w'isi. Yesu niko yavuze, nije muco w'isi. Sema amen. Ijambo ry'Imana ngo n'itara ry'ibirenge, n'itara ry'ibirenge byacu. Ndabasaba kubasha kuba abera. Sema amen. Haleluya. Dukorere Imana, umurimo wacu wemegwa. Igituma imirimo yacu itemegwa, turaterana ariko tiyemegwa kubera ko nta jambo ry'Imana ririmo ryuzuye. Sema amen. Nta jambo ry'Imana ryuzuye mu mwuka. Ntituba mu kirere cy'ubumana, tuba mu kirere cy'isi, cy'intege nke, cy'abantu. Muri icyo kirere nta munezero wuzuye, nta service nziza, ntacyo twokorera Imana, nta murimo twokorera.